Karibu ku Gasusuruko TV tubanje kubasuhuza mu bakunzi wacu mudukurikirana umunsi ku wundi ibiganiro tugenda tubashyiriraho bitandukanye tubanje kubashimira rero njyewe ubasuhuza nitwa Josiane Iradukunda tukaba uyu munsi twabateguriye ikiganiro kigufi cyane cy'uburyo ki ushobora guteguramo umureti wa karoti. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze umureti wa karoti ni ukuba akaroti arizo nyinshi ahubwo amagi ari makeya bikitwa umureti wa karoti. Tugiye noneho kuwukora murebe ukuntu tuwukora twifashishije ibintu byoroshye cyane ibintu bibiri byonyine. Turifashisha karoti n'igitunguru cya onyo byonyine. Noneho tuze gukoresha umunyu, dukoreshe n'amavuta muri kuyabona n'amagi yacu. Reka dutangire mbere ku buryo tuwutegure. Wowe utarakora subscribe ibukuyikore ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo ikiganiro cyose tuzajya dushyiraho uzajya tukibona tugira ibiganiro byiza cyane byiza cyane. Ubuke kubisharinga usangize bagenzi bawe ubona babikeneye kuba babireba kandi kuba mutureba turabashimiye cyane. Reka dutangire twe gutinda urebe uburyo turutegura. Mwakoze kubana natwe rero video twe twabateguriye uyu munsi kabirangiriye ahangaha nuko ushobora gutekamo umureti wa karoti. Ufite karoti, ufite igitunguru, ufite n'amagi iwawe niyo ryaba rigirimo wabikora twajya tubereka mu biganiro byacu bigiye bitandukanye. Mwakoze kubana natwe rero njye na Josiane Iradukunda. Wibuke gukanda subscribe niba utari wahakanda usharing iyi video ubundi dukomeze kubana. Imana ikomeze kubarinda aho muri hose turabakunda.